mureke kwihangana ko gusohoza umurimo wako muyani magambo nutemera ko ugeragezwa ngutuze ahubwo ube umuntu ubaye stable muri icyo kigeragezo ugihagararemo bizatuma kwa kwihangana kwawe kudakura nta gusaminye neza ibyo wihangana n'ibyo wihanganamo niba ko kuzibya ibyo imihangane uruhare rwawe n'urwo kwihangana birashoboka ko bwaba ari ubukene birashoboka ko yaba ari inzara ariko ntabwo automatically bivuze ngo niba ukennye cyangwa ushonje biragusaba ngo uriganye biragusaba ngo wibe cyangwa subeshya be ono reka iyi ni Asafu TV Rwanda remember to press on subscribe ngiye kubasuhuza cyane Yesu nashimwe cyane kandi umwami w'amahoro nahimbazwe turabasuhuje tubifuriza amahoro y'Imana kugira ngo Imana ikomeze ibishimire kandi banezererwe Imana ikomeze kubarinda nitwa Evangeliste Media cyane niyo nizera abandi umuyobozi w'itoro rya DPR mu Conseil International abantu ngiye kunezezwa nuko Imana duhaye undi mwanya kugira ngo tuganire mbibutsa yuko iyi ni Asafu TV Rwanda ni YouTube ikunda guca yivuga butumwa by'umwihariko ryanjye cyangwa se nkora kuva kera ngira ngo abo twagiye dukunda kubana murabizi murabyibuka hacaho ibihangano indirimbo n'igihe hacaho ibindi biganiro by'abandi ndetse n'abandi bakozi b'Imana muri rusange rero mbahaye ikaze abatarakora subscribe batarayimenya muyimenye tuzarushaho kuganira ndabyibuka nimukuri cyane ibiganiro nagiye nkora kare mwumvaga ko rababwira ati tuzabikora haba kera tutarabona kamera twaravuga ati tuzakorera Imana uko tuzabishobora none kamera yarabonetse ubwo turakomeje gukorera Imana n'ibindi bizarushaho kugenda biza kuko niwo muhamagara Imana duhamagariye kugira ngo dukore rero Imana ibahe umugisha cyane kandi mbifurije gukomeza kugubwa neza muri Kristo ndetse amahoro y'Imana akomeza abane namwe rero utarakora subscribe ntubyibagirwe kandi mujye mukunda ibiganiro byacu rero nabararikaga kugira ngo muze mujye mubona natwe mu materaniro mu byukuri tugira gahunda nziza cyane kuri ADPR mu Conseil International ku buryo twayifuriza umuntu wese waba uri umubyeyi ufite umwana cyangwa se nawe ubwawe wari waba warigeze ugira amahirwe yo kwiga kuri izi ndimi birafasha kuko nk'abanyeshuri bo muri kaminuza cyane cyane kuko rwo dukunda kubana kenshi usanga ko ababasha kuza guterana natwe birabafasha urumva guterana mu zindi ndimi no kwitoza kuba bavuga butumwa bejo hazaza no kwitoza kuba abakozi b'Imana bo mu bihugu byose dukoresha indimi hafi ya zose ariko cyane cyane igifaransa n'icyongereza n'igiswahili nizo ziba ziganjemo rero turabararitse cyane kuko murabona ko isi iri kugenda itera imbere ture turakoresha ivuga butumwa ku buryo bworoshye cyane ku buryo kubwiriza abantu bari hanze biroroha biranashoboka kandi hamwe n'Imana twizera tudashidikanya yuko Imana izakomeza ishyigikira umurimo wayo rero turabatumiye muri mu Conseil International muze tubane tuba dufite abigisha b'ijambo ry'Imana tugira amakorali tugira mbega tugira gahunda nyinshi cyane ariko tugira n'amateraniro y'uburyo bwombi tugira n'ay'ikinyarwanda tugira iteraniro ry'ikinyarwanda ku bantu basanzwe bisanzura mu kinyarwanda namwe ntimuwamuhejwe hanyuma tukagira ibihe byiza cyane rero muri iki cyumweru tuvuga naho dufite n'amasengesho ushobora kuba usoje akazi nk'abantu bakorera hano mu mujyi wa Huye wanyarukira kuri ADPR mu Conseil International ukaza tukabana muri ibyo bihe by'amasengesho ni uguhera saa 11 n'igice za nimugoroba kugeza saa 1 n'igice turi gusenga twiga ijambo ry'Imana turi mu bihe byiza bidasanzwe hanyuma turushaho gukora imirimo y'umwami kuko azatugororera bitari kera cyane azatwitaho kandi azaturengera rero Imana ibahe umugisha kandi ushaka kutuvugisha watwandikira inbox ariko wahi na nimero za telefone watubona tukaganira ku murimo w'Imana mukaza mukadushyigikira muri uyu murimo w'Imana dukora kuko nyuma y'ibi ngibi hari ibihembo kandi hari ingororano Imana niba umugisha cyane reka dusome ibyanditswe byera nagira ngo mbasangize amagambo make cyane dusanga mu rwandiko rwa Yakobo niho tugiye gusoma igice cyaho cya mbere turasoma duhereye ku murongo wa kabiri ago shako tuzatuganira ibintu byinshi cyane ahubwo tuzaya tuganira ibihoraho kiganiro kigufiya ku buryo ukuzajya ubona umwanya uzagirushaho kugenda cyumva nawe kikarushaho kukubaka ndetse kikagufasha mu rugendo rugana mu ijuru rero Imana ibahe umugisha cyane abona nibwiraga batanzi batazi nibi uko bimeze ariko nuko nguko ngira ngo namwe mwese tushe kubana haranditse ngo urwandiko rwa Yakobo igice cya mbere tusome mu murongo wa kabiri n'umurongo wa kandi dushaka dusome nk'imirongo nkine haravuga ngo bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana ariko mureke kwihangana gusohoze umurimo wako mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato
ndasubiramo umurongo wa kabiri kugeza kwa kane. Bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose ni mugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Mumenye yuko kugeragezwa no ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana usohoze umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato, mwakire neza ijambo ry'Imana. Turi mu gihe cyangwa se ibihe byacu tubamo bisa nkaho bigoye, ariko ntago ari ibi byonyine no kubwa Yesu Kristo niko byari bimeze. Aho umuntu iyo ari mu bigeragezo cyangwa se iyo umuntu ari mu ntambara cyangwa se iyo umuntu ari mu igeragezwa, abantu babifata nkaho hari icyaha yaba yakoze, abandi bakabifata nkaho ari ugucumura cyangwa se ari ibicumuro bye byateye uko kugeragezwa kwe. Rimwe na rimwe yaba afite kwizera gukya cyangwa se adafite kwizera guhagije, akabasha no gusenga amasengesho yerekeza muri uwo murongo ameze nkaho ari ayo gutota Imana, Mana wampoye iki, Mana nazize iki, ko nagukoreye, ko ko ntagize, ko mba muri korali, ko mvuga ubutumwa bwiza, ko ndi umukozi wawe, ko n'abandi bantu babizi, niki gituma ibibimbaho, niki gituma bigenda. Donc abantu bagatakaza kwizera ku rwego niyo arimo arasenga Imana, bituma asenga amagambo nakita ngo ari muri ubupfapfa cyangwa se ari mu buyobe bwinshi cyangwa se arimo gusubira inyuma kwinshi. Ariko ntabwo ariko byari bikwiriye kugenda, ahubwo twari dukwiye kubasha no gusobanukirwa ubuzima tubamo n'ibyo twizera ibyo ari byo, kuko twarizeye kandi ibyo twizeye ntabwo ari ibintu byoroshye. Inshuti zanjye, twarizeye, twizera Kristo, twizera Imana, ariko ibi bintu twizeye cyangwa se ibintu twagiyemo ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu by'umudendezo, kuko turi abantu bakorera ubwami ariko dusenya ubundi bwami, dukorera ubwami bw'Imana ariko dusenya ubwami bwa Satani. Rero hari abantu dushaka kugira ngo tube mu mudendezo w'uko dusenya ubwami bwa Satani, hanyuma twibere mu Imana, ariko tukibagirwa ko tukiri mu isi aho turi hagati na hagati. Turi abantu bari mu isi, isi ikorera mu mubi ariko ikoreramo n'Imana. Nigeze mbwira abantu ndababwira ngo Imana ikorera mu muntu ariko na Satani agakorera mu muntu, bishatse kuvuga ngo wowe uhitamo icyo wimika. Iyo wimitse Satani, exactly ukorera Satani, ukaba umukozi wa Satani. Wakimika Imana, Imana ikaza mu buzima bwawe, ikaza mu mibereho yawe, igahindura ubuzima ubamo bwose bukaba ubw'Imana. Hanyuma ikibamo ni iki? Ikibamo ni uko muri education iyo ari yo yose, yaba education yo mu isi, ntabwo umunyeshuri bishoboka ko yakwiga atazabazwa. Ntabwo umunyeshuri agomba kwiga nta test zizabaho. Niba muraza kubyumva neza ibyo ndi kuvuga, birasobanuye ngo kugira ngo mwarimu a making sure yuko yigishije umunyeshuri agafata cyangwa se yuko ibyo umunyeshuri yize byibuze ashobora kuba hari ibyo yasigaranye, ashyiraho test, ashyiraho ibazwa. Iryo bazwa rero ni ryo twebwe abizera cyangwa se abasenga Imana, nicyo cyiswe temptations cyangwa se ibigeragezo. Wenda ntabwo uyu munsi naza kubasobanuramo amoko y'ibigeragezo cyangwa se yo kugeragezwa, iyo izaba topic ya other time, ahubwo none icyo ngiye kubabwira nuko ubuzima tubamo bubamo test, kuko ni ubuzima tubamo kandi tuzabazwa. Hari ibyo tukora kandi tuzabibazwa, ariko hari igihe Kristo ahitamo ko hari ibyo tunyuramo none bisa nka test, kugira ngo tumenye neza niba final exam cyangwa se national exams tuzakora. I don't know niba nayita ngo ni national exams, ariko mbibutse ko Imana hari umunsi wo kuzabazwa ibyo twanyuzemo cyangwa se ubuzima twabayemo niba twarabubayemo neza nk'uko twagomba kububamo. Hanyuma rero Yakobo muri uru Rwanda rwe harimo message nziza zihumuriza abakristo muri rusange cyangwa se abizera muri rusange, baba bajya batekereza yuko ubwo buzima byaba ari ibyago cyangwa byaba ari ibibazo cyangwa se byaba ari ibyaha abantu banyuzemo, wenda byaba oh no. Arababwira ngo rero bene data, reka mbinginge mbasabe, mwemere ko ari iby'ibyishimo. Imana ihabwe icyubahiro rwose. Ayongera ngo ni mugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Mu yandi magambo niho kubwira abanyeshuri, rero mwa banyeshuri mwe rwose munezerwe mwishime, nimubona mwarimu abazaniye test nyinshi, akabazaniye questionnaires nyinshi zo kuba mukosora, wenda se tuvuge ko ari abo muri kaminuza babyita ngo ni ibicupuri, mugire amahirwe munezerwe nimubona mwarimu wenda bohereje nk'ibicupuri cyangwa se mukabona muhuriranye n'ibicupuri ahantu mugomba gukosora, ariko mube nk'abantu munezerwa, mugubwe neza, mwumve mukomeye, kuko ibyo bicupuri muri gukosora muzi namwe umusaruro wabyo. Mu yandi magambo, ni muhura n'ibibagerageza byo mu buryo butari bumwe, challenges zitari zimwe, zitari kuri side imwe, bitari ku ruhande rumwe, ahubwo buri mu buryo bwinshi, aho mukomere. Hanyuma mukomezwe n'iki? Bibiliya yatubwiye ngo mumenye yuko
ukugeragezwa ko kwizera kwanyu cyangwa se iryo gerageza rishaka kuza gutestinga cyangwa gusuzuma imyizerere yanyu ngo mumenye yuko ari byo bitera kwihangana imana yacu ahabwe icyubahiro nibyo bitera umuntu kwihangana ukugeragezwaho gatoya mukanye ukongera ukageragezwaho byisumbuye mukanye ukongera ukagira ku yindi level yo kugeragezwa mukanye ukongera ugahura n'iyindi test ibyo nibyo bituma kwihangana kwawe gushinga imizi hanyuma kugakomera ugarushaho kuba umukristo uhamye kandi ukomeye izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro angeje bango ariko rero mureke kwihangana ku gusohoza umurimo wako mu yandi magambo nutemera ko ugeragezwa ngo utuze ahubwo ube umuntu ubaye stable muri icyo kigeragezo ugihagararemo bizatuma kwa kwihangana kwawe kudakura ntago uzamenye neza ibyo wihangana n'ibyo wihanganamo niba ko kuzibya aribyo Imana ihabwe icyubahiro cyane nta kuntu wamenya ko ufite kwihangana hatabashe kubaho ikintu kigeragezo ko kwihangana kwawe hari igihe abantu bavuga ngo barakundana ugasanga nk'umufiyanse w'umuntu cyangwa se abantu bafiyansenya ngo barakundana hanyuma umunsi umwe hazamo akantu gacamo gatoya cyane ka disappointment kuko icyo umuntu yari yiteze kunda atakibonye ugasanga abantu bahise batandukana ati reka nta mushuti mfite ariko hari igihe usanga hari n'abakunzi bakunda kudukoresha ngo nukugira ngo agerageze arebe kwihangana k'uwo musheri we cyangwa se k'uwo mukunzi we akaba ati ese niba none hasabye 5,000 nkaba ntabimuhaye hanyuma akaba yarakaye ku rwego rugeze aha ese utubaye tubana mu rugo ari umugore n'umugabo hanyuma tukagira crazy cyangwa se tukagira ibihe bigoye byo kutabona ubushobo kwihangana kwe kuzaba kungana gute aha nawe uravuga ngo rero mureke uko kugeragezwa kuze gutambuke kuko kuzaba isoko ibasha gusuzuma kwa kwihangana kwacu tumenye kwihangana dufite muri ubu buzima bwacu bwa gikristo uko kungana tumenye ibyo tubasha kwihanganira uko bingana tubasha kumenya ibyo tubasha guca mu gupassing through bingana bite ese biri ku ruhe rwego biri ku buhe bushobozi nzira byo biteka Imana ihabwe icyubahiro angeje bango rero mureke kwihangana gusoza umurimo wako ngo mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato Imana ihabwe icyubahiro niba hari ikigeragezo urimo reka kwihangana gusohoza umurimo wako wihangane uruhare rwawe n'urwo kwihangana birashoboka ko bwaba ari ubukene birashoboka ko yaba ari inzara ariko ntabwo automatically bivuze ngo niba ukennye cyangwa ushonje biragusaba ngo uriganye biragusaba ngo wibe cyangwa subeshya be oh no reka kwihangana kuri muri wowe Kristo yashyize muri wowe gusohoza umurimo wako nyuma yaho uzabona umusaruro wabyo kuko harimo n'ubugingo buhoraho kandi Kristo naza kugutabara cyangwa naza kugukiza hari igihe Satani asanga umuntu mu kigeragezo akamwongorera nka kumwongoreye Yesu turabona urashonje ariko ushobora gufata aya mabuye kuko ufite ubushobozi yahinduramo umutsima hanyuma ukarya Yesu aratekereza hoya ntabwo umuntu agomba gutungwa n'imitsima gusa hoya ahubwo n'ibituruka mu kanwa k'Imana n'ibituruka mu ijuru uko kwihangana Kristo yashyize muri njye ushobora gutuma amara iminsi mike kugeza igihe Kristo aje kuntabarira Imana ibaha umugisha cyane ese muri ino minsi wowe uri kwihangana gute ese ubushomeri iyo buje urabwihangane iyo uburwaye buje se urarwaje se cyangwa se ubuzuwe wakundaga inshuti yawe yitabye imana birashoboka cyangwa se ku kazi barakwirukanye cyangwa se uhuye n'ibikugerageza bitari bimwe haba mu itorero cyangwa hanze yabyo abakozi b'imana agiye mujya ibigeragezo byo mu itorero aho mukorera umurimo w'imana cyangwa se abo mukorana mu murimo w'imana hari igihe abakristo bageragezwa mu buryo butari bumwe washaka n'ugufasha kubika ariko se kwihangana kwawe kungana gute ndakwinginze ngo wongere usaba imana yongere izamure kwihangana kwawe ntago wabaho mu buzima butarimo kugeragezwa nta nubwo imana yazamye imbaraga zawe nawe ubwawe ntabwo kwihangana kwawe kwazaba gushyitse ariko Imana ikeneye ko wihangana ugahamye ugashikama bigatuma Satani abona yuko ibyo aribyo byose umaramaje mu rugendo rwawe rugana mu ijuru niba wumvaga waratentebutse ushobora kuba wumvaga ko kwihangana kwawe kwabaye gukeye ntabwo ukihanganira abantu niyo bakuvuze nabi nawe urabavuga bakuvuga nabi ukabavuma bataguha ibyo wabasabye ugatuka cyangwa se ukajya kubasengera hari abajya babasengerana nabi oya reka kwihangana kwawe gusoza umurimo wako Kristo azabiguhembera niba rero wumva twasengana reka ngusengere Imana wowe ubasha kubikurikirana cyangwa se wowe ubashije gukurikirana iki kiganiro cyangwa se wowe ubashije gutekereza ukibuka ko ubuzima bwawe hari ukuntu waba waragenze reka dusengane Imana hanyuma ubwire Imana ati reka kwihangana kwanjye nyagasani kongere kuzamuke kugere ku kigero Kristo ashaka ndetse yifuza Imana ibahe umugisha cyane reka dusenge data mu izina rya Yesu nongeye ndasengeye abantu bari babashe kudukurikirana kuri Asafu TV Rwanda hari abagize kwihangana ariko ntibamaramaza bigira igihe biracika
hari ababashije kugerageza kwihangana nabwo bariraho barananirwa hari n'abategira kwihangana na gatoya kuburyo bamera nkaho mu masengesho yabo basenga bati imana nawe ibingibi urabizi ko ntabibasha ibisi nabyihanganira ibisi nabishuba ariko ndagusabye kugira ngo abantu bawe bongere kwihangana ndetse bagire kwizera kugira ngo ko kwizera kuzamuke no kwihangana kuzamuke bigire ku kigero gishyitse Kristo ashaka ko tubaho kandi Kristo ashaka ko tucamo inzira ushaka ko tunyuramo tuyinyuremo nawe wihanganiye umusaraba wihanganira n'isoni zawo wihanganira n'ibitutsi abantu bagututse maze ko kwihangana kwawe kuguhesha kugira ngo uneshe ibyo byose hanyuma twebwe ubashe kuturokora urupfu rwawe rukomeye turagushimiye Kristo reka abantu bawe badukurikiranye kuri Safi TV Rwanda bose babashe kubona uwo munezero kandi agakiza kawe bakomeze gasendere mu mitima yacu urakoze uri Imana iri kumwe natwe kandi utanga umugisha kuri benshi kandi kuri bose niko mbisenze mbyizeye ko Imana ikora ibirenze ibyo mu izina rya Yesu amen murakoze cyane rero soze mbibutsa yuko kuri ADPR Mukone International tugira amateraniro kuwa gatatu guhera saa 11 n'igice za nimugoroba tuba dufite iteraniro ry'igifaransa n'icyongereza wazukabana natwe twiga ijambo ry'Imana tukumva indirimbo tugasenga tugataha hanyuma kuwa gatatu tuba dufite amasengesho ahoraho yo kwiyiriza ubusa by'umwihariko ku bakristo b'itorero ryacu ariko n'abashyitsi baraza ariko iyo dusoje akazi by'umwihariko kubagira nk'akazi kababoha gatuma bataboneka saa 11 n'igice nibwo tubona tugasenga kugeza saa 2 hanyuma no ku cyumweru tukagira amateraniro yo mu buryo butatu iteraniro rya mbere ritangira mu gitondo cyane saa moya n'igice abantu baba mu mugi turabizi mugira imirimo myinshi cyane ariko riba ari iteraniro ry'ikinyarwanda nshobora kuba bafite izindi gahunda cyangwa se ufite indi porogaramu ukazinduka ukazukabana natwe tugasengana imana hanyuma guhera saa moya n'igice kugira saa 3:45 cyangwa se saa 4 iteraniro ry'ikinyarwanda riba rirangiye hanyuma tugatangira iteraniro rya kabiri ritangira saa 4 ryo ni iteraniro noneho riri muri za ndimi twavugaga mu gifaransa ndetse no mu cyongereza ritangira saa 4 zuzuye rero rigasoza saa 6 n'igice aho rero tuba turi kwiga ijambo ry'imana nabyo nk'ibisanzwe riba ari iteraniro ryiza cyane riryoshye ndabararitse muzaze tubane hanyuma rwose muzakira imigisha y'imana niba hari abantu uzi bakunda izi ndimi mpuzamahanga cyangwa se bashaka kwiga exercising kuzivuga cyangwa se kuzikoreramo imana ni karibu tubahaye ikaze hanyuma ku cyumweru guhera saa 9 buri munsi kugeza saa moya n'igice za nimugoroba tuba dufite igitaramo cy'amasengesho cyo gikorwa mu rurimi rw'ikinyarwanda birumvikana tuba dufite abavugabutumwa twatumiye abanyamasengesho bo hirya no hino muri paruwasi yacu ndetse n'ahandi tuba dufitemo abigisha b'ijambo ry'imana abahanzi tugakora umurimo w'imana mu buryo bwagutse rero turabatumiye muri ADPR Mukone International muze tubane nabibutsaga ko iherereye rero ihuye muri paruwasi ya Cyarwa niho ubu ngubu ibarizwa ukaseke hepfo kato cyane ku Mukone munsi ya Light House uzabona inyubako y'urusengero hari amabati atukura naho ngaho niho dusengera inyubako ntiruzura turacyasenga Imana ngo idufashe ariko twizeye tudashidikanya ko iduhamagara yo kwizerwa n'ibindi byose zabikora rero mukore subscribe mukunda ibiganiro byacu reka ngiye dusubire mu biganiro byacu by'ubutaha Imana ibamungisha cyane ndabakunda bye bye Iyi ni Asafu TV Rwanda. Remember to press on subscribe.